Muraho neza abakunzi bacu bahora badukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV, aho tuje gukosora ikizami kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije kugira ngo nitujye go tuzatsinde ku nota hejuru kandi bitatugoye. Murabizi ibibazo biragaruka, wakosora kino kizami kiba kimaze gukorwa kimwe, wagerwaho mu kizami cyawe ukabona ibibazo 8 biragarutse, ukabona ibibazo 9 biragarutse. Rero kugira ngo ukorere imwe utsinda, ikintu ubusabwa no gukosora ikizami cyose bacyakozwe, wagiramo ikibazo ukanyandike cyangwa ukamamagara nkagusobanura serivisi aba ari ubuntu. Rero kugira ngo ubone icyo kizami cyakozwe, ubona ayo masomo ngenda kiraho agenda agufasha kumva neza bino bizami biba byakozwe, ubone kiriya kibazo nkunda gupostinga kikunda kuba kiri kuza mu kizame, kugira ngo ujye ubibona. Rero mbere yo kureba ino video ujya aho hantu handitse subscribe ukakanda, ikintu cyose nkizeho ari cyagufasha gukora rimwe ukajya urahita ukibonera ku gihe, utarindiye ko bagenzi bawe ari bo bagusharinga link. Mbibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba rose mu gihugu. Twandike cyangwa uduhamagare kuri 078 935 16 tukufashe kubona kode mu gihe gitoya. Ukeneye kwiga mu buryo bwa online uri kure bitakugira ngo uze twigane mu shuri, turakwigisha. Ikintu ukora ni kimwe, uduha amasaha aboneka ku munsi akubereye meza. Iyo ageze turaboneka, tuba dufite amasomo ateguye neza, imyitozo myinshi tugendeye kwa bino bibazo bakunda kubaza, wazajye gukora rimwe. Bamutwandikira cyangwa muduhamagare ni kuri 078 935 16 tubigufashemo. Ndakeka ko mwamaze gufata udupapuro rero, ndakeka ko mwamaze gufata udukaramu. Reka dutangiye n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo icyapa kisobanura ibi bikurikira. Ese kino cyapa gisobanura iki? Mwa bino bikurikira. Icyapa cyacu gifite ishusho. Ese kino cyapa uri kubona gifite ishusho ya mpande eshatu? Ese uri kubona ari mpande enye cyangwa uri kubona ari uruziga? Kino cyapa gifite ishusho y'uruziga, umuzenguruko utugura, ubuso bwera n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umutuku ndetse n'umukara. Ese kino cyapa gisobanura iki? Mwa bino bisubizo bine baduhaye, itegereze neza. Aravuga ngo birabujijwe kunyura ku kindi kinyabiziga. Beka ngo utambuka mbere ko ibinyabiziga bituruka aho ujya. Seka ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ndakeka ko mumaze kubimenya. Iyo bavuze ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, bashatse kuvuga ngo A iraba ari igiso cy'ukuri ndetse na B ize kuba ari igisubizo cy'ukuri, mu gihe D bari kutubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Aho biba bishatse kuvuga ngo A ntabwo ari igiso cy'ukuri, B ntabwo ari igiso cy'ukuri ndetse na C ntabwo ari igisubizo cyanyacyo. Ese wowe hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Itegereze neza rero. Ndatekereza ko amaze kugihitamo, ndatekereza ko amaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, gutambuka mbere ko ibinyabiziga bituruka aho ujya. Urabona kwa bino birango ukuntu bimeze, hari ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umukara n'umutuku. Murabizi mu Rwanda iyo turi kugenda mu muhanda tugendera mu ruhande rw'iburyo. Ubwo kino kirango cy'umutuku kiri kutubwira twe tugendera mu ruhande rw'iburyo, bano bari mu mukara ni bano bagenda bo baza badusanga. Twe turi mu mutuku, iyo uri mu mutuku baba bari kukubuza, ubwo haratambuka mbere aba bari guturuka imbere aho twebwe turi kujya. Abari guturuka aho turi kujya ni bano bari mu ruhande rw'ibumoso bari kuza badusanga. Niyo mpamvu bo bari mu mukara, wowe ukaba uri mu mutuku. Niyo mpamvu duhisemo igiso cy'ukuri aricyo B, gutambuka mbere ko ibinyabiziga bituruka aho ujya. Ibiri guturuka aho ujya nibo byo biratambuka mbere. Mbibutsa ko kino cyapa ni icyapa cyo ku mihanda, kirimo ubwoko bw'ibyapa byo ku mihanda byo gutambuka mbere. Niba utari warebera video y'amoko atanu y'ibyapa byo ku mihanda, so kuri YouTube channel yanyu uyirebe kugira ngo nujye ugera ku bibazo byerekeye ku byapa byere kujya bikugora. Bino bibazo byose byerekeye ku byapa ubisangamo ku buryo ugezweho, ukabona ikibazo cyerekeye ku byapa uhita ugikora. Ndakeka ko ramuzwe hitamo rero B, ndakeka ko ramuzwe yandika ku gapapuro. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo ubugari bwa romoroki ni burenze ubugari bw'ikinyabiziga kikurura iyo ikuruwe n'ibinyabiziga bikurikira. Ibihe binyabiziga? A iravuga ngo igare, B ngo volomoteri, C ngo ipikipiki ifite akanyabiziga kombetse ku ruhande rwayo, D kakubwira ngo nta giso cy'ukuri kirimo. Ndakeka ko mwese mumaze kubimenya. Iyo bavuze ngo nta giso cy'ukuri kirimo, bashaka kuvuga ngo A ntabwo ari igiso cy'ukuri, B ntabwo ari igiso cy'ukuri ndetse na C ntabwo ari igisubizo cyanyacyo. None ubugari bwa romoroki ntiburenze ubugari bw'ikinyabiziga kikurura iyo ikuruwe n'ibinyabiziga bikurikira. Ibihe binyabiziga? Ndakeka ko amaze guhitamo igiso cy'ukuri hano, batekereza ko amaze kucyandika ku papuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi
ni se ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo. Neza neza kino kibazo barongera bakakibaza kimeze gutya, ariko bakavuga ngo ipikipiki idafite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo. Nibavuga ngo idafite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo, uzahita uhitamo de ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Niba hitamo ngo ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo, uhita uhitamo icyo gisubizo cy'ukuri kivuga ngo ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo. Hano niyo mpamvu duhisemo se. Hari ikindi kibazo uzabona neza neza kimeze gutya ariko ukabona bahisemo de, nuko bazaba bavuze ngo ipikipiki idafite. Niba bavuga idafite uzahitamo de ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Niba bavuga ngo ifite uzahita uhitamo icyo kivuga ngo ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo. Ndakeka ko uramaze guhitamo se, ndakeka ko uramaze kuyandika ku gapapuro, ndakeka ko nibaramuka bagihinduye uzahita ugikora. Niyo mpamvu dukosora hano ikizame turi kureba n'ibindi bibazo bashobora kukubariza ku icyo kibazo baba babajije, kugira ngo nikiramuka kije mu kizame cyawe uzahita ugikora. Niyo mpamvu usigaye ubona abantu gukora rimwe byabaye umuco. Ndakeka ko mwari mwamaze guhitamo rero se, ndakeka ko mwari mwamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo iki? Itegereze neza. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo iyo harimo indi myanya birabujijwe gutwara ku ntebe y'imbere y'imodoka abana badafite imyaka. Iyo hatarimo indi myanya birabujijwe gutwara ku ntebe y'imbere y'imodoka abana badafite imyaka. Iyihe myaka? Iravuga ngo imyaka 10. Mbeka ngo imyaka 12. Seka kubwira ngo imyaka 7, deka ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Murabizi neza hari imyaka umwana ageramo agakubagana ku buryo kumutwara ku iriya ntebe y'imbere yegereye intebe umuyobozi w'ikinyabiziga aba yicayemo biba bitemewe. None iyo hatarimo indi myanya birabujijwe gutwara ku ntebe y'imbere y'imodoka abana badafite imyaka. Iyihe myaka? Itegereze neza mwa bino bisubizo bine baduhaye, uhitemo kimwe cy'ukuri cyandika ku gapapuro kugira ngo uze kureba amanota uraza kujya kuri 20. Mbibutsa ko impamvu dukosora ikizame kiba cyakozwe, ibibazo biragaruka. Wakosora kino kizame kimwe cyakozwe, wagerwaho mu kizame cyawe ukabona ibibazo 8 biragarutse. Byo mwa kino kizame kimwe wakoze ukabona ibibazo 9 biragarutse. Rero kugira ngo ujye ubonera imyitozo ku gihe yo kwa bino bizame biba byakozwe, jya aho hantu handitse subscribe uhakande. Ikintu cyose nshyira kwa ino YouTube channel yanyu aba ari icyagufasha kujya mu kizamu ugakora rimwe ugahita utsinda. Rero ndakeka ko hano mwamaze guhitamo iso cy'ukuri, ndakeka ko mwamaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni B, imyaka 12. Umwana udafite imyaka 12 kuzamura ntabwo aba yemerewe kwicara ku iriya ntebe y'imbere yegereye iyo umuyobozi w'ikinyabiziga aba yicayeho. Bibutsa ko kode ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Twandike cyangwa uduhamagare ni kuri 078 9 35 16 26 tugufashe kubona kode mu gihe gitoya. Iyo tumaze kugufasha kubona kode tuba tubonye ko hari umunyeshuri wacu uri kwitegura gukora, asigaye ukatwandikira kuri WhatsApp ikintu cyose cyagufasha tukajya turakiguhera ku gihe wazagerwaho ugakora rimwe ugahita utsinda. Ukeneye kwiga mu buryo bwa online ho byaroroshye aho waba uri hose mu gihugu, upfa kuba ufite smartphone nubwo yaba iri y'ibihumbi 20. Wewe tubwira amasaha abonekaho ku munsi, ukatubwira ati mboneka saa 2 z'ijoro, twebwe turakwigisha mwayo masaha uduhaye ubonekaho ku munsi kandi bigezweho ukora rimwe ugahita utsinda. Ndakeka ko mujya mubona abantu benshi muri comment bagiye gukora bagahita batsinda bakoze rimwe. Abenshi nitwe tuba twarabigishije mu buryo bwa online. Rero mutwandikire cyangwa muduhamagare ku izo nimero maze kubabwira, tubibafashemo aho mwaba muherereye hose mu gihugu. Ikibazo cya kane kikabaza ngo ibinyabiziga bikurikira bigomba gukorerwa isuzumwa rimwe mu mezi 6. Hano bavuze mu mezi 6. Hari igihe uzabona bagigwaye kino kibazo neza neza kimeze gutya, bashyireho mu mwaka, bashyireho mu myaka 2, bashyireho mu mezi 3. Rero ni ukwitegereza neza ukareba ese bampaye mu gihe kingana gite, kugira ngo nibaramuka babihinduye ukundi umenye igisozo cy'ukuri uri buze guhitamo. Hano rero batubwiye mu mezi 6, ese hano urabona igisozo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Aravuga ngo ibinyabiziga bitwara abagenzi muri rusange, bino bidutwara dutega tugiye mu ntara, turi kuva mu ntara, bitwara abagenzi muri rusange, bino bidutwara twe tudafite imodoka zacu bwite. Beka ngo ibinyabiziga bigenewe gutwara ibintu birengeje toni 3.5. Bibutsa ko toni ni urugero rw'uburemere. Seka ngo ibinyabiziga bigenewe kwigisha gutwara, bino dukoresha turi kubigisha gutwara ibinyabiziga. Deka ngo ibisubizo byose ni ukuri. Iyo bavuze ngo ibisubizo byose ni ukuri bashatse kuvuga ngo
A iraba ari igisubizo cy'ukuri, B iraba ari igisubizo cy'ukuri, ndetse na C iraba ari igisubizo cya nyacyo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye? Tegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Igisubizo cy'ukuri cyandika ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uri buze kugira kuri 20 mwa kino kizame kiba kimaze gukorwa kano kanya. Mbibutsa ko ibibazo bikunda kugaruka cyane cyane kino kizame kiba cyakozwe mu gitondo. Ubusanga ibibazo barabakunda kubaza uwo munsi barakunda kwibanda mwa kino cya mbere kiba cyakozwe mu gitondo. Rero kugira ngo ujye urahita ukibonera ku gihe kikimara gukorwa, kikimara kugera kwa ino YouTube channel yanyu, ujya aho hantu handitse subscribe ukakanda, najya yishyiraho ugahita ukibonera ku gihe. Nashyiraho isomo riragufasha kumva neza bino bibazo, ukajya urahita uribonera ku gihe. Na posting ikibazo kiri gukunda kuza mu kizame, ukajya urahita ukibonera ku gihe. Waba uri hafi gukora, urakora mu kanya, cyangwa uzakora ejo, cyaza ugahita ugikora. Rero ndakeka ko hano amaze guhitamo iso cy'ukuri, ndatekereza ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni D. Ibisubizo byose ni ukuri. Ndakeka ko amaze guhitamo D. Ubwo niba baramuka bahinduye igihe bakavuga ngo mu mwaka, uzahita uvuga ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Niba bavuga mu mezi 3 uzavuga ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Niba bavuga mu myaka 2 uzahita uvuga ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Impamvu babivuzeho gutya nuko mbazi ko hari ibindi bibazo bishamikiye kwa kino kibazo babaza bahinduyeho nk'utwo tuntu ugasanga kirakugoye kandi wari usanzwe ukizi. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo iyo kuyobya umuhanda ari ngombwa bigaragazwa kuva aho uhera no ku burebure bwawo n'icyapa gifite ubuso bw'amabara akurikira. Niba hari impanuka yabaye mu muhanda ikimodoka kinini kikagwa mu muhanda kikawufunga, bikaba ngombwa ko bawuyobya. Cyangwa ni igihe cy'imvura, ibitaka byaje inkwangu igwa mu muhanda irawufunga, biba ngombwa ko bawuyobya. Rero hari ibyapa bashyiraho kugira ngo bikwereke aho mugomba gukikirira. Iyo rero kuyobya umuhanda ari ngombwa, biba bigomba kugaragazwa kuva aho uhera no ku burebure bwawo n'ibyapa. Ese ibyo byapa biba bifite ubuso bw'amabara sate? Hano hari ibisubizo bine baduhaye, hitamo igisubizo cy'ukuri ucyandike ku gapapuro. A irakubwira ngo ni ubururu, B ikakubwira ngo umweru, C ikakubwira ngo umutuku, D ikakubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano bari kuvuga ku buso gusa, ntabwo batubwiye ibirango, ntabwo batubwiye imizenguruko, batwibwiriye ku buso gusa. Ese icyo cyapa kiba gifite ubuso bw'amabara sate? Ndakeka ko hano bamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri. Ndatekereza ko bamaze kucyandika ku gapapuro. Rero iyo kuyobya umuhanda ari ngombwa bigaragazwa kuva aho uhera no ku burebure bwawo n'icyapa gifite ubuso bw'amabara. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, ni ubururu. Ni ukubera iki ari ubururu? Niba bagiye kuyobya umuhanda barahita bakoresha ibyapa bitegeka, bigutegeka ahantu ugomba gukikirira. Bakakubwira ati komeza iburyo, komeza ibumoso, bitewe n'ahantu bashaka ko unyura. Rero bino byapa bitegeka birangwa no kuba bifite ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Niyo mpamvu hano duhisemo igisubizo cy'ukuri ari cyo A, ubururu. Niyo mpamvu tucyanditse ku gapapuro. Ndakeka ko bamaze guhitamo, ndakeka ko kiramutse kigarutse niba utari wagisemo mu kizamu urakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya gatandatu kikabaza ngo iyo ni amategeko yo kugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa ku modoka zikoreshwa nk'amavatiri y'ifasi cyangwa amatagisi zifite uburemere bwemewe butarenga kilograma 3500 ni. Tegereze neza. A iravuga ngo kilometero 60 mu isaha, B ngo kilometero 40 mu isaha, C ngo kilometero 75 mu isaha, D ngo kilometero 20 mu isaha. Ibintu bya kilometero runaka mu isaha ntuzabigireho ikibazo. Ikinyabiziga cyawe kibifite iri gutwara ikinyabiziga cyawe uri kureba umuvuduko uri kujya ugenderaho mu isaha. Hari umuntu wigeze kumbaza se iyo uri kugenda mu nzira nyabagendwa uba uri kugenda uri gupima umuvuduko uri kujya ugenderaho? Ahubwo ikinyabiziga cyose gikoreshwa na moteri kiba gifite ahantu uri kurebera umuvuduko uri kujya ugenderaho mu isaha. Bakakubwira ati dukurikije umuvuduko uri kugenda mu isaha uraba ugiye ibirometero 80, mu isaha uraba ugiye ibirometero 10 bitewe n'ukuntu uri kugenda. Rero ntuzabigiyeho ikibazo. Ikinyabiziga cyose kiba gifite ahantu uri kujya urebera umuvuduko uri kujya ugenderaho mu isaha. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Ndatekereza ko bamaze kucyandika ku gapapuro. Ndakeka ko bamaze kugihitamo. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, kilometero 75 mu isaha. Ibibazo biragaruka, biba byiza niba ikibazo utari ugikoze kiramutse kigarutse wahita ugikora. Erega niyo mpamvu dukosora ikizami kiba cyakozwe, nuko tuzi ko ibibazo bikunda kugaruka. Hari igihe uragerwaho mu kizami urakora mu kanya ukabona ibibazo 10 biragarutse byo mwa kino kizami kimwe ukosoye. Niyo mpamvu aba ari ingenzi ko ikikunaniye
uhita umenya igiso cy'ukuri. Wakumva utari kugisobanukirwa ukanyandikira cyangwa ukampamagara nkagusobanurira. serivisi yo kugusobanurira iba ari ubuntu. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 7 kirabaza ngo iki? Tegereze neza. Ikinyabiziga kibujijwe guhagarara akanya kanini ahakurikira. Ahantu hose ikinyabiziga ntabwo cyahagarara umwanya munini, kuko murabizi hari n'ibinyabiziga kiba gishobora guhagarara ahantu ijoro ryose cyangwa kigahagarara ahantu amanywa yose. Rero bari kutubwira ngo ikinyabiziga kibujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. Hehe? Hano ibisubizo 4 baduhaye, itegereze neza. Aravuga ngo imbere y'ahantu hinjirwa hanasohokerwa n'abantu benshi, beka ngo mu muhanda aho ugabanyijemo ibisate bigaragazwa n'imirongo idacagaguye. Se ikavuga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, ubwo A ikaba ari igiso cy'ukuri ndetse na B ikaba ari igiso cy'ukuri. Imbere y'ahantu hinjirwa hanasohokerwa n'abantu benshi ndetse no mu muhanda aho ugabanyijemo ibisate bigaragazwa n'imirongo idacagaguye. D ikavuga ngo iki? D ikavuga ngo nta giso cy'ukuri kirimo, ubwo A ikaba atari igiso cy'ukuri, B ikaba atari igiso cy'ukuri ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Ese hano abona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari kiye? Mwa bino bisubizo 4 baduhaye. Ndatekereza ko amaze kugihitamo, ndatekereza ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubundi ikinyabiziga kiba gihujije guhagarara akanya kanini hehe? Imbere y'ahantu hinjirwa hanasohokerwa n'abantu benshi. Ntabwo wagenda ufata ikinyabiziga cyawe ugiparike mu mwinjiro w'isoko ndetse no mu muhanda aho ugabanyijemo ibisate bigaragazwa n'imirongo idacagaguye. Ndakeka ko ramuzwe guhitamo rero C. Ndakeka ko ramuzwe kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 8 kikabaza ngo tegereze neza. Kirabaza ngo uretse mu mijyi ku yindi mihanda yagenwe na Minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko 3 ni. Ese ni ubuhe? Hano hari ibisubizo 4 baduhaye, itegereze neza uhitemo igiso cya nyacyo. A iravuga ngo toni 20, B ikavuga ngo toni 16, C ikavuga ngo toni 12, D ikavuga ngo D ikavuga ngo toni 10. Ese hano abona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Mwa bino bisubizo 4 baduhaye. Itegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Ndatekereza ko amaze guhitamo igiso cy'ukuri hano. Ndatekereza ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni C, toni 12. Ese waramaze guhitamo igiso cy'ukuri ari cyo C, toni 12? Ese waramaze kucyandika ku gapapuro? Ibibazo biragaruka, biba ngombwa iyo uhise ufata igiso cy'ukuri ku gapapuro mu mutwe kugira ngo nikiramuka kigarutse mu kizamura akora kire kukugora. Wabona hari isomo ukeneye kugira ngo urusheho kumva bino bibazo biba byabajijwe, ukabyandika muri comment zanyu zose ndazisoma, nkareba ibintu mwansabye, nkabiteguraho amasomo, nkayakurikizaho n'ibyo namaze kubategurira. Ni mwebwe mwari mwarabinsabye, rero mujye munyandikira n'ibindi mukeneye ko mbigisha, mubyandike muri comment zanyu zose ndazisoma kugira ngo mbibategurire. Nimugerwaho muzakore rimwe muhite mutsinda. Ndakeka ko ramaze guhitamo rero C. Ndakeka ko ramaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo buri modoka cyangwa buri rumuri kikuruwe niyo modoka bishobora kugira itara rituma umuyobozi yerekana ko yabonye ikimenyetso cyo witegura kumunyuraho. Iryo ritara rifite amabara akurikira. Kwa kundi umuntu aba agiye kukudepasa, ni buri modoka cyangwa buri rumoroki ikuruwe niyo modoka biba bishobora kugira itara rituma umuyobozi yerekana ko yabonye ikimenyetso cyo witegura kumunyuraho, akaguhereza ikimenyetso ko ashaka kugudepasa kugira ngo umwereke ko wabonye icyo kimenyetso. Hari itara ukoresha. Ese iryo tara riba rifite amabara asati? Hano bavuga ngo rifite amabara akurikira. Yahe mabara iryo tara akoresha kugira ngo yerekane ko yabonye ikimenyetso cyawe iyo ushaka kumudepasa? Hano ibisubizo 4 baduhaye, hitamo igiso cy'ukuri cyandika ku gapapuro. A iravuga ngo umuhondo, B ikavuga ngo icyatsi kibisi, C ikavuga ngo umweru, D ikavuga ngo umutuku. Ese hano babona igiso cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe? Mwa bino bisubizo 4 baduhaye. Ndatekereza ko amaze kugihitamo, ndatekereza ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni B, icyatsi kibisi. Nkomeje gushimira abantu mwavuye gukora mukaza kudushimira, haba byandika muri comment, haba baduhamagara, haba twandikira kuri WhatsApp. Tubona ko hari ikintu turi gukora, niyo mpamvu ikizami cyose cyakozwe nta handi uzajya ugikura uretse kuri Rwanda Driving College TV. Rero kugira ngo ujye ukibonera ku gihe,
ujya aho hantu handitse subscribe ukahakanda, najya yishyiraho ukajya urahita ukibonera ku gihe. Ikintu cyose ngira kwa ino YouTube channel aba ari icyagufasha kujya mu kizamu ugakora rimwe ugahita utsinda. Mbibuza ko kode ziri kuboneka aho waba uri hose mu gihugu. Twandikire cyangwa uduhamagare ni kuri 0789 935 twufashe kubona kode mu gihe gitoya. Ukeneye kwiga mu buryo bwa online ukoresha nimero ukaduha amasaha ubonekaho ku munsi, yajya agera tukaboneka tukakwigisha. Ukeneye kwiga computer uri mu mujyi wa Kigali cyangwa ukeneye kwiga umunsi umwe uri kubona ufite igihe gitoya bitagukunda, nibwo ubonye izino nimero zacu kandi ufite igihe gitoya ngo ugiye gukora, turakwigisha nubwo watubwira tukwigishe mu munsi umwe. Ikintu ubusabwa ni ukuboneka ukaduha amasaha ahagije tukakwigisha, ukajya mu kizame ugakora rimwe ugahita utsinda. Murabizi nicyo kiba kigambiriwe. Ndakeka ko mwana mwamaze guhitamo B cyatsi kibisi, ndakeka ko mwana mwamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 10 kirabaza ngo ibinyabiziga bigendeshwa na moteri habariwemo hatarimo velomoteri. Ibinyabiziga bigendeshwa na moteri hatarimo velomoteri niba ibinyabiziga bidapakiye umuvuduko wabyo udashobora kurenga kilometero 50 mu saha ateganye, bigomba kuba bifite ibikoresho by'ihoni byumvikana mu ntera ikurikira. Cyavuze ihoni kiri mu ntera imwe mwa zino baduhaye, iyo urahitamo ukaba wacyumva. Ese iyihe ntera? Aravuga ngo muri metero 200, mbega ngo muri metero 150, sega ngo muri metero 100, ndeka ngo muri metero 50. Ese hano abona igiso cy'ukuri cyanya cyari ikiye. Murabizi ibinyabiziga bifite ibikoresho by'ihoni bigenda byumvikana mu ntera igiye itandukanye bitewe n'uko icyo kinyabiziga gikoze. Hari ikinyabiziga kivuza ihoni nubwo waba uri mu mubande ugahita wumva ko hari ikinyabiziga kivugije ihoni, ubwo rero kiba gifite ibikoresho by'ihoni bikoze kubwo buryo. Hari n'ikinyabiziga gishobora kuvuza ihoni kiri mu ntera ntoya ntube wanacyumva, rero nabyo biba biterwa n'ukuntu icyo kinyabiziga gikoze. Ariko ibyo ntabwo ari byo batubajije, batubwiye ngo bino binyabiziga bidapakiye umuvuduko wabyo udashobora kurenga kilometero 50 mu saha ateganye. Bigomba rero kuba bifite ibikoresho by'ihoni byumvikana mu ntera ikurikira. Ndakeka ko bamaze gutuma iso cy'ukuri, ndatekereza ko bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni se muri metero 100. Cyavuze ihoni kikiri muri metero 100 ukaba wacyumva. Ikibazo cya 11 kikabaza ngo iki, kikabaza ngo ahari mu nsisiro ibyapa biburira n'ibyapa byo gutambuka mbere bigomba gushyirwa mu ntera ikurikira y'ahantu habyerekana. Murabizi ko kundi ugera ku cyapa niba kiriho kikubwira ko ugiye kugera ku nzira y'amatungo, ariko ukaba icyo cyapa ntikibe gifatanye n'iyo nzira y'amatungo, ukakigeraho hakazamo ukagenda, wagera imbere nko muri metero runaka akaba ari bwo ugera ku iyo nzira y'amatungo. Nibyo bashatse kuvuga hano. Bari kuvuga ngo ahari mu nsisiro ibyapa biburira n'ibyapa byo gutambuka mbere bigomba gushyirwa mu ntera ikurikira y'ahantu habyerekana. Aravuga ngo metero 150 kugeza kuri metero 200, mbega ngo metero 100 kugeza kuri metero 150, sega kuvuga ngo metero 50 kugeza kuri metero 100, ndeka kuvuga ngo nta iso cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atari iso cy'ukuri, B ikaba atari iso cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Ese hano abona iso cy'ukuri cyanyacyo ari ikihe mwa bino bisubizo bine baduhaye? Itegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Igiso cy'ukuri cyandike ku papuro kugira ngo uze kureba amanota uraza kugira kuri 20 nka kino kizame kiba kimaze gukorwa kano kanya. Ese ahari mu nsisiro ibyapa biburira n'ibyapa byo gutambuka mbere bigomba gushyirwa mu ntera ingana iki y'ahantu habyerekana? Ndakeka ko bamaze guhitamo iso cy'ukuri hano. Ndatekereza ko bamaze kucyandika ku papuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A, metero 150 kugeza kuri metero 200. Ese uramaze guhitamo A? Ese uramaze kuyandika ku papuro? Ibibazo biragaruka niba utari wayihisemo. Ndakeka ko nikiramuka kije mu kizamu urakora mu kanya urahita ugikora. Ndakeka ko rero uramaze guhitamo A, ndakeka ko uramaze kuyandika ku papuro. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo icyapa kivuga, icyapa cyacu ese gifitiye ishusho? Ese uri kubona ari uruziga? Ese uri kubona ari impande enye? Ese uri kubona ari urukiramende? Ese uri kubona ari impande 3? Kino cyapa rero kivuga iki? Kino cyapa gifite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Kivuga iki? Hano ibisubizo bine baduhaye, hitamo igisubizo cy'ukuri
kimwe ucyandika ku gapapuro. Aravuga ngo aho imihanda ihurira, mbega ngo inkomane y'aho umuhanda umwe urasukira iburyo. C ikavuga ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. A, aho imihanda ihurira, na B, inkomane y'aho umuhanda umwe urasukira iburyo, bikaba ari ibisubizo by'ukuri. D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubwo A ikaba atari igisubizo cy'ukuri, B ikaba atari igisubizo cy'ukuri, ndetse na C ikaba atari igisubizo cya nyacyo. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe mwa bino bisubizo bine baduhaye. Itegereze neza rero usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko wamaze guhitamo igisubizo cy'ukuri hano, ndatekereza ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri rero, kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira, gisobanura iki? Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubundi kino cyapa kirasobanura ngo ifungana ry'umuhanda. Urabona ko haba mu ruhande rw'iburyo haba mu ruhande rw'ibumoso bihageze imbere umuhanda uhita uba muto. Kino cyapa gisobanura ifungana ry'umuhanda. Ese mwa bino bisubizo bine baduhaye hari ahanditse ngo ifungana ry'umuhanda uri kubona? Ntaho. Niyo mpamvu bahise bavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo, niyo mpamvu duhisemo D. Ndakeka ko nikiramuka kigarutse ariko bashyizemo icyo gisubizo cy'ukuri kivuga ngo ifungana ry'umuhanda, uzahita ugikora. Niyo mpamvu hano dukosora ikizame turi kureba n'ibindi bibazo bishamikiyeho kugira ngo niramuka bije mu kizame urakora uhite ubikora, ube warabonye ku bibazo byinshi bigiye bitandukanye. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo iyo umuhanda ugabanyijemo ibisate bibiri kandi ugendwamo mu byerekezo byombi, umuyobozi abujijwe. Aravuga ngo ugenda mu gisate cy'iburyo, mbega ngo kunyuranaho. C ngo ugenda mu gisate cy'ibumoso, mbega ngo ibisubizo byose nibyo. Ese hano urabona ibisubizo by'ukuri bya nyabyo ari ikihe? Turi kugenda muri kaburimbo zisanzwe zifite ibyerekezo bibiri, zigendwamo mu byerekezo byombi, hari abaturuka imbere hari n'abaturuka, hari n'abo tugenda dusanga. Umuyobozi w'ikinyabiziga abujijwe iki? Hano rero ibisubizo by'ukuri nta kindi, ndakeka ko amaze kugihitamo, ndakeka ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, kugenda mu gisate cy'ibumoso. Urabizi iyo ukimara kwinjira mu muhanda uhita ujya mu ruhande rw'iburyo. Ushaka kujya mu ruhande rw'ibumoso bibaye ngombwa, biba ngombwa ryari nk'iyo ugiye kudepasa cyangwa ugiye guhindura icyerekezo, ariko buriya biba bibujijwe kugenda mu gisate cy'ibumoso. Iyo winjiye mu muhanda ntabwo ujya mu gihande cy'ibumoso, ahubwo ujya mu ruhande rw'iburyo. Niyo mpamvu ikintu ubujijwe kugenda mu gisate cy'ibumoso. Igisate cy'ibumoso kiba kirimo biriya binyabiziga ahubwo biri kuza bidusanga. Ndakeka ko uramutse uhitamo rero C, ndakeka ko uramutse uyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 14, kirabaza ngo icyapa kimenyesha kugenda mu muhanda ubisikanirwamo gifite. Kino cyapa ukunda kugishyiraho uvuye mu nzira y'icyerekezo kimwe, kugira ngo bakwereke ko wageze mu muhanda ubisikanirwamo, noneho bagashyiraho kino cyapa. Inzira y'icyerekezo kimwe ni inzira imeze ute? Ni ya nzira iyo umaze kuyinjiramo ntabwo wemerewe gukata ngo usubire inyuma, ugomba gukomeza mpaka uyivuyemo. Rero iyo ugiye kujya mu muhanda ubisikanirwamo bashyiraho icyo cyapa. Ese kiba giteye ku buhe buryo? Hano yavuga ngo ni ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. Mbega ngo ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. Se ngo ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. Mbega ngo ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. Ese hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari ikihe mwa bino bisubizo bine baduhaye? Ndatekereza ko amaze kugihitamo, ndatekereza ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, ishusho aba ari iya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. Icyo cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biburira. Niba utari wareba iyo video y'amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda, ikintu nagushishikariza ni ukujya kuyireba, kuko ibibazo byose bigiye bibamo kugira ngo nujya ugira mu kizame, nujya ugira ko byapa byere kujya bikugora. Murabizi ibyapa ukunda kubibaza haba mu buryo bw'amagambo yaba mu buryo bw'amashusho. Niyo mpamvu ari ingenzi kureba iriya video y'amoko 5 y'ibyapa byo ku mihanda, kugira ngo uyibone rero usubira kuri YouTube channel yanyu ukayireba. Waba ukeneye irindi somo ko turi gutegurira, ukagendika muri comment zanyu zose ndazisoma nkayategura kugira ngo uzahite uyabona. Ikintu usabwa ni kimwe, ni ugukanda subscribe. Ariko iyo uri hafi gukora ukabona ufite igihe gitoya, uba wanyandikira cyangwa ukampamagara kuri 0789 935
16 nkaba nahita nkutegura agasomo nkakaguhereza wajya mu kizamu ugakora rimwe ugahita utsinda. Ndakeka ko uramutse uhitamo B, ndakeka ko uramutse kuyandika ku gapapuro. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo nshobora kunyuranaho umuyobozi w'ikinyabiziga wahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru. Nshobora kunyuraho umuyobozi w'ikinyabiziga wahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru. Usanze hari kuri zebra umuyobozi w'ikinyabiziga yahagaze. Ese uba wemerewe kuba wamudepasa? Hano ibisubizo bine baduhaye, hitamo iso cy'ukuri. Aravuga ngo yego. Mbega ngo yego nyuma yo kuvuza ihoni. Sega ngo yego mu gihe nkurikiwe n'ibindi binyabiziga. Deka ngo hoya. Ese hano ni igiso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Ndakeka ko wamaze kugitamo. Ndakeka ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni de oya. Kubera iki? Kuba yahagaze no kuvuga ko nawe hari abandi banyamaguru yabonye bari batangiye kwambuka mu nzira y'abanyamaguru. Urabona hano hari zebra cross. Nibo umunyamaguru batangiye kwinjira agahita hagarara. We uhageze nawe ugomba guhagarara, ntabwo ugomba kumunyuraho. Niyo mpamvu hano duhisemo igiso cy'ukuri ari cyo D. Niyo mpamvu mwamaze kucyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 16 cyabaza ngo ni ikihe cyapa kinyemerera gutambuka mbere mu nsangano y'umuhanda. Tigeze neza bino byapa. Ese ni ikihe kikwemerera gutambuka mbere? Hari icyapa B3, hari icyapa A22, hari n'icyapa A20. B3 ifite umuzenguruko w'umweru, ubuso bw'umuhondo. A22 ifite ishusho ni mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. A20 nayo imeze nka A22 bitandukaniye ku birango. Ese na bino byapa ni ikihe kikwemerera gutambuka mbere? Tigereze neza. Ni ikihe kikwemerera gutambuka mbere mu masangano y'umuhanda? Ese ni icyapa B3, aho ni kuri A. Ese ni icyapa A22 A, aho ni kuri B. Ese ni icyapa A20, aho ni kuri C, cyangwa ni icyapa byose bikaba ari ibiso by'ukuri? De ni kwivuga ngo byose ni ibisubizo by'ukuri. Ndakeka ko wamaze guhitamo iso cy'ukuri hano. Ndatekereza ko wamaze kucyandika ku gapapuro. Hano iso cy'ukuri nta kindi ni A. Icyapa B3 nicyo kikwemerera gutambuka mbere mu yandi masangano. Ndakeka ko wamaze guhitamo B3 ariyo A. Ndakeka ko wamaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 17 cyabaza ngo amatara ndangambere n'andanganyuma y'imodoka zitarengeje metero 3 z'uburebure na metero 2 z'ubugari habariwemo imitwaro kandi nta kindi kinyabiziga kiziritseho ashobora gusimburwa n'amatara yo guhagarara umwanya munini iyo ibyo binyabiziga bihagaze umwanya muto cyangwa munini munsi y'isiro bibangikanye ku ruhande rw'umuhanda. Ayo matara arangwa n'amabara akurikira. Ayahe mabara? Tegereze neza. A iravuga ngo umweru cyangwa umuhondo imbere. Mbega ngo umutuku cyangwa umuhondo inyuma. Sega ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo A ikaba ari iso cy'ukuri ndetse na B ikaba ari iso cy'ukuri. Ndega ngo nta iso cy'ukuri kirimo. Ubwo A ntiba ari igiso cy'ukuri, B ntiba ari igiso cy'ukuri, ndetse na C ntiba ari igiso cy'ukuri. Hano abona igiso cy'ukuri cyanya cyari ikihe? Ndatekereza ko amaze kugitamo. Ndatekereza ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aba ari amatara umweru cyangwa umuhondo imbere n'umutuku cyangwa umuhondo inyuma. Ndakeka ko amaze guhitamo C. Ndakeka ko amaze kuyandika ku gapapuro. Ikibazo gikurikiyeho ni ikibazo cya 18 kirabaza ngo amatara ndangaburumbarare agomba kubonwa nijoro igihe ijuru rikeye n'umuyobozi w'ikinyabiziga kiri mu ntera ya waburi mwayino ntera bagiye kuduha ukaba wabona n'amatara ndangaburumbarare ikindi kinyabiziga. Mu gihe ntera ayiraho mu metero 50 nibura. Beka mu metero 100. Sega mu metero 150. Deka mu metero 200 nibura. Hano abona iso cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Ndatekereza ko amaze kugitamo. Ndatekereza ko amaze kucyandika ku gapapuro. Hari iso cy'ukuri nta kindi ni D. Metero 200 nibura. Ubonye ngiye kuvuga iso cy'ukuri uhagaritse video kugira ngo wizere neza ko abantu tugize kuri 20 ariho wari kujya mwa kino kizame kiba kimaze gukorwa kano kanya. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho aha kurikira. Hehe? Era mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Mbega ngo hegere inyamaswa zikorora. Sega ngo hafi y'amatungo. Deka ngo nta iso cy'ukuri kirimo. Ese imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho hehe? Ndakeka ko igiso cy'ukuri bamaze kugitamo. Ndakeka ko bamaze kucyandika ku gapapuro. Ngiye kukivuga utari wamara kugitamo uhagaritse video kugira ngo wizere neza ko amanota tugize kuri 20 ariho wari kujya mwa kino kizame
kimaze gukorwa aka kanya. Hano igiso cy'ukuri rero nta kindi ni a mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Nibaramuka bavuze ngo a mu nsisiro gusa, uzahita uvuga ko nta giso cy'ukuri kirimo kuko zikoreshwa mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Impamvu babivuzeho ni uko mazi ko hari igihe babihinduye bakavuga ngo a mu nsisiro gusa, b bagashyiraho biriya, c biriya. Ubwo rero nibashyiraho mu nsisiro gusa uzahitamo ko nta giso cy'ukuri kirimo. Nibashyiraho mu nsisiro cyangwa ahandi hose uhita uhitamo icyo kivuga ngo mu nsisiro cyangwa ahandi hose. Ikibazo cya 20 nacyo cya nyuma cyabajijwe mu kino kizami cy'uyu munsi kibaza ngo ni iki muri ibi wakwirinda mu gihe ushaka kunyuranaho mu zindi ndimi z'amahanga ushaka kudepasa, ni iki wakwirinda mwa bino. Ayiravuga inyuma y'ikona ugategereza kubona uburyo bwo kunyuranaho mbega ngo umuhanda w'icyerekezo kimwe, sega ngo aho utagomba kurenza ibirometero 30 mu saha, ndeka ngo ugeze mu muhanda utaringaniye neza. Ese ni iki muri ibi wakwirinda mu gihe ushaka kunyuranaho? Hano igiso cy'ukuri nta kindi ni nyuma y'ikona ugategereza uburyo bwo kunyuranaho. Urabizi kunyuranaho mu kona cyangwa kudepasiriza mu koni birabujijwe kuko ntabwo uri kureba imbere neza, ntabwo uri kureba mu ntera runaka imbere, ku buryo iyo haje ikindi kinyabiziga kiba cyahita kikugonga ko ntabwo kiba cyakubonye. Niyo mpamvu n'iso cy'ukuri ari a. Ndakeka ko ramuzwe hitamo a, ndakeka ko ramuzwe yandika ku gapapuro. Ndakeka ko kino kizame dukosoye hari ikintu kigufashije. Ibibazo biragaruka, wowe kugira ngo ubone ikizami cyose cyakozwe jya ahantu handitse subscribe wakande, asigaye ikizami cyose gikozwe ujye uragikosora. Niba uri hafi gukora urebe kiriya kibazo ndi gupostinga, nubona hari ikintu kikugora unyandike cyangwa umpamagare cyangwa ubyandike muri comment ngutegureho amasomo nugerwaho uzakora rimwe. Ndabakunda cyane kandi abantu muri hafi gukora amahirwe masa. Gukora rimwe niyo ntego yacu hamwe na Rwanda Driving College TV. Mugirire byiza, ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha.